Nyandwi mubonye inota rimwe kuri polisi ni match mwateguye gute mbere yo kuzina? Ni match twa twiteguye neza, coach yari adusabye gutsinda match so biranze, ariko twagize amahirwe yo kubona igitego nuko nyine Imana yari yabishatse ko tunganya. Iyi match polisi ni ikipe wagihura nayo nubwo mu rugo rwa itsinze igitego, uyu munsi wari ugiteguye ku giti cyawe ndaturetse n'abandi muri rusange? Uyu munsi match ya polisi nani nyiteguye neza, so wabonye ko nanyitwaye ndabahushije, ahubwo niko navuga ndabahushije, so tujye kwitegura match ya Mukura tubize neza ko tuzatsinda iyo match. Hanyuma twabonye ugira umunaniro, hakiri byagenze gute? Ni imvura kukibona ni match wenda nyinshi zikurimo ni ibiki? Ntabwo ari match nyinshi, ahubwo nasanze umutoza afite entrenement nyinshi nzigwamo, narime ntabwo nari maze iminsi nkora imyitozo, urabyumva. So ariko biraza kuza, ni nkuru komeza imyitozo yuriya mukoca biraza kuza. Twabonye ukina kuri karindwi, byatewe n'iki? Kuri karindwi coach azashira kuri kabiri, kuri karindwi azabo nawo kuri karindwi ndahashobora, niyo mpamvu yabashije kuhashira umunsi wa none. Ubuzima bumeze neza, turarya bameze neza cyane, usibye imbeho nyine yabashije kuntera hasi kuntu, ariko mbizi neza ko bizaza neza. Cyangwa murakoze.